Bakunzi ba Byakubera TV, muraho neza. Umwami Yesu niyamamare, yamamare, ubwami bw'Imana bukwire ku isi yose. Nk'uko nabibabwiye rero, roho nzima ikorera mu mubiri muzima, niyo mpamvu uyu munsi nabazaniye agashya, nabazaniye ibitunga umubiri nk'uko nari nsanzwe nzana ibitunga ubugingo. Uyu munsi rero inshuti zanjye, nabateguriye uburyo mwazajya mutekamo igitoki. Hari abari barambiwe kugiteka nk'imvange, hari abarambiwe kugitekamo ifiriti, hari abarambiwe kugitekamo maganda. None mbazaniye ubundi buryo bushyashya buzatuma mukunda igitoki. Abatakiryaga muzakirya rwose, muzumva icyanga cy'igitoki, abatari bakizi bazacyumva. Nk'uko muri kubibona rero, imbere yanjye hateretse blender. Iyi blender nahase amabere 5 y'igitoki, nayahase ndangije ndayakata nshyira muri blender, nshyiramo utuzi duke cyane, ndangije ndablendinga. Nk'uko muri kubibona byabaye nk'igikoma. Ikintu rero tugiye gukora muri ibi bintu bya muri iki gitoki cyanjye na blendinze, nta kindi, tugiye gukora banana fufu. Banana fufu rero iraryoha cyane, kuyirisha agasosi k'inyama, kuyirisha agasosi k'ubunyobwa harimo udusambaza, kuyirisha agasosi k'indagara, umva nta hantu itagenda. Rero ndabararitse kugira ngo mukurikire rwose, murebe uburyo muzajya muyitegurira, izabaryohera ndabizi, kandi muzanshimira muri comment. Ndabasabye ngo muzatere commentaire abazabigerageza, nimumara kubigerageza muzambwire uko mwabyumvise, muzambwire ukuntu biryoshye. Nyuma rero yo kuyiblendinga gutya mwabibonye, ikintu ngiye gukora, ngiye guhita nshyira mu isafuriya. Hano hafi yanjye hari isafuriya, ngiye guhita nshyira mu isafuriya, nta kindi kintu nshyizemo, ni igitoki kiblendinze cyonyine. Ngiye gushyiramo, noneho nshyiremo akariro gakeya kuri gaze, ngabanye ku buryo bitari bushirire, mvange mvange biragera aho ngaho bibe gishye. Nikimara gushya ndabakomeza kubereka étape par étape uko bigiye bikurikiranye. Nimuve rero hafi, ntimujye kure, mube hafi kugira ngo bitabacika, ndabizi muzanyurwa. Sawa rero, ngaho reka dukomeze. Nk'uko nabibabwiye rero, murabona ko nayishyize mu isafuriya, muri kubona ukuntu bifashe, ni uku nguku birafashe cyane. Ubu ngiye guhita ncana, ntimujye kure rwose, mube hafi, ndabizi muzaryoherwa. Nk'uko muri kubibona, ngiye kuvanga paka bihiye rwose, ndabereka. Ariko mva nimumara kurya banana fufu rwose, ndababwiza ukuri ko nta kundi kuntu muzajya muteka igitoki, muzajya murushywa n'imboga rwose. Igitoki cyo muzajya mukirya gutya, ndabizi kandi ndabyizeye ko muzaryoherwa ndetse cyane. Rero mukomeze mukurikire paka birangiye. Dukomeje guteka banana fufu yacu rero, nk'uko muri kubibona, ndajya nkomeza mbereka aho bigeze, uko bimeze. Akariro ko ni gakeya, nta gushyiramo umuriro mwinshi, ugenda uvanga. Twakomeje rero, nk'uko muri kubibona, umva banana fufu yacu igiye kuba ready mu kanya. Ndabereka rwose, ndakomeza mbereke, ubundi mujye mwirira igitoki mu mabara yose, mu nteko uburyo butandukanye, kugira ngo n'utagikundaga agikunde, kandi byorohereza n'igifu rwose. Pana kurya urwana n'ibiryo, igifu kibisye rwose cyishimye nacyo ntabwo cyakugwa nabi. Komeze mube hafi rero, mu kanya ndabereka n'agasosi biri bujyane, ubundi twirye iminwa. Nk'uko muri kubibona rero, banana fufu yacu rwose imeze neza, utayizi ntabwo washobora kuyitandukanya n'ubugari. Ndababwiye ngo nimuyirye muzanshimira rwose, ndabyizeye. Muri commentaire ndabategereje, muzambwire uko mwayumvise. Rwose abana badakunda igitoki mujye mukibatekera gutya bazishima, kandi ndababwiza ukuri ko muzanshimira. Muri kubibona rero ahantu igeze wagira ngo ni ubugari. Uburishije rero agasosi, mu kanya ndabereka uko biraba byifashe. Inshuti zanjye rero, nk'uko muri kubibona, banana fufu yacu iratunganye, cyangwa se ubugari bw'igitoki buratunganye. Nta kintu nakoze uretse kuvanga rwa ruvange nari naseye, ntarika nyine mpaka bigeze aho bushya. Muri kubibona ngiye kubwarura, ubundi ibikurikiraho namwe muri kubyumva, ibikurikiraho ndaje mbibereke. Biba byiza iyo ubwaruriye mu ishashi ukabubumbiramo neza, ukabukuramo uhita ubushyira ku isahani, buba busa neza rwose. Umva ndabararitse. Ikindi ntari nababwiye, ushatse washyiramo akunyu gakeya ku bantu bakunda umunyu, ariko umunyu ntabwo ari ngombwa rwose, upfa kuba mu gasosi kawe harimo umunyu, ubundi ukaza kwirya iminwa. Abakunzi b'ubugari rero ubu ngubu bari gutekereza ko bwaba ari ubugari bw'imyumbati. Wapi, se banana fufu. Nizere ko muri kubibona rwose. Mumbwire muri commentaire mwebwe murabona bwajyana n'agasosi kameze gate. Ndategereje comment zanyu rwose, ni ingenzi. Bakunzi banjye rero, bakunzi ba Byakubera TV, nkuko muri kubona kano gasahani nshyizeho ishashi, hano ngiye gushyiramo banana fufu yacu, ubundi ndakomeza mbereke uko bimeze. Nkuko muri kubibona nabibabwiye, maze kuyishyira muri ya sahani yanjye, ngiye gukora ikintu bita kuyegeranya. Nizere ko muri kubibona. Ubu noneho mpise mbatera ikintu bita amatsiko. Muri kubona hano udusahani tubiri. Ubu muri kwibaza ngo ese ko ari udusahani tubiri kandi yatweretse kamwe, bimeze bite? Iyi ngiyi iyi niyo ndangije gukora, nayikoze mu bitoki bihase. Nafashe igitoki ndagihata, ndangije ndagikata, ndakibrendinga, nshyira mu isafuriya. Maze gushyira mu isafuriya ndacanira n'akariro gake, nkajya mvanga nk'uvanga ubugari nyine ndarika, nkuko mwagiye mubibona nagiye mbibereka etape par etape. Aha ngaha rero naho ni igitoki nafashe nkataho imitwe yacyo, inkondo zacyo. Maze gukataho inkondo zacyo mpita nkibrendinga, ndakibrendinga neza neza n'ibishishwa byacyo, ndangije nkikora nkuko nabigenje kuri iyi ngiyi. Gusa iki ngiki cyo ntabwo cyari gihase, iki nicyo gihase, nkuko muri kubibona no ku isura biratandukanye. Ariko ndababwiye inshuti zanjye ngo biraryoshye, nimubikora muzambwira muri commentaire uko bimeze. Ariko rwose abari barayobewe ukuntu bazajya bateka igitoki cyabo, rwose ndabararikira kuzagerageza n'ubu buryo, kandi muzishima, muzaryoherwa. Ubundi mujye mukomeza mukore subscribe, musharinge kugira ngo ibiganiro byacu bigere hirya no hino. Ubundi nyuma yo kubigeza hirya no hino n'abandi bamenye ibyabagirira umumaro. Munarayikinge, commentaire zo ndazitegereje nyinshi cyane, nyinshi nyinshi ndazishaka rwose. Mumbwire niba mwararyohewe, mumbwire ikindi kintu mwifuza ko umuntu yabatekera, yabereka uburyo ki mwagitekamo. Inshuti zanjye rero, nk'uko nabibabwiye, murabona ko ubugari bwacu bwabaye ubugari bw'igitoki yose, ariko ubu bufite intungamubiri nyinshi cyane biteye ubwoba. Niba ngubu urazifite, ariko cyane cyane buriya nk'uko nabibabwiye rero, ubugari bwacu, banana fufu yacu tugiye kuyirisha agasosi kameze gutya. Umva ndabararitse rwose, namwe muzaryoherwe nkanjye. Sawa rero, ndabakunda cyane, enjoy.